gucunga uko bikorwa twifashisha imibare ni 1 2 3 ubwo twagiye twara inshuro zitandukanye. Aha naho twakoresha 3 turacyari ku kirenge cyangwa se ku ntambwe ikoresha 3, ariko noneho ni 3 ijya mu mpande urakebuka none. Aho kugira ngo ibe 3 ukoresha imbavu zawe cyangwa se ukebuka gato, noneho turaza gukebuka tujya mu ruhande rw'ibumoso tujya mu ruhande rw'iburyo. Rero aha ngaha ikintu tugiye gukora, urashyira akaguru kawe k'iburyo imbere cyangwa se imbere gato, apana usobekereje amaguru yawe hirya gato, usa nk'utandukanije amaguru yawe gato. Nurangiza akaguru k'iburyo gasa kagiye imbere gato, nurangiza umere nk'umuntu ugatangiza kajyana imbere. Uratangira 1 use nk'umuntu ukebuka imoso 2 ikirenge cy'iburyo 3. Nsubiyemo ni 1 2 3. Twongera tukajyana 1 2 3. Twongera gusubiramo right left right. Niyo aho ugiye kujya niho ukata ujya, ntabwo niba ujya iburyo, niba ngiye gukata ndi ibumoso ntabwo niba ujyana akaguru k'imoso ngo ugende kujya. Icyo gihe ushobora kurangira kubyina abandi kujyayo abandi bavayo, ugashobora no kuba wagiriramo impanuka ukaba wawe umanukaho gato kandi mu mavi ugasa nk'uhahinnyeho gato, ku buryo igice cyo hejuru cyawe kiba kitaremereye ubasha kugifata neza. Rero iyo ugiye guhindukira nabwo ni 1 2 3 1 2 3 kabiri ntiyumvikana. 1 usa nk'ushinze ikirenge ukakimana gahoro gahoro. 1 irumvikana, 2 uragishinga, 3 cyumvikana. 1 2 3 1 2 3 iyi position cyangwa se poste uko ufunze gutya, cyangwa se imwe mu mifungire y'imbyino cyangwa se y'amaboko mu gihe turi kubyina cyangwa tugiye gusoza indirimbo. Aha ngaha babyita gusasa amaboko, mbikora ndi imbere, ariko noneho njya kubyina ndakata amaboko yanjye, ndasa nk'uyajyana yose ataringaniye, asa nk'asumbana gato. Aho ngiye akaguru nkatishije, akaboko kako gasa nk'akagiye hejuru, akandi kagasa nk'agaciye bugufi. Ndazamuka 1 2 3. Iyo nyamanuye asa nk'ongera nkayasasa 1 2 3 1 2 3 gasumanaho, akaguru kagiye imbere, akaboko kajya imbere 2 1 ukazamuka 2 3 ugaturisha mu maboko 1 ukayazamura. Iyo yoroheje cyane kugira ngo umuntu uzawe hatababara, nuhakomeza urababara birenze kuri kubabara, kuko ari bitangira noneho handi uraza kumva unavunitse. Rero yoroshye kugira ngo
uraza kuvunika biratuma amaboko yawe atazamuka. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 amaguru yanjye atandukanyemo gato cyane, apana gutandaraza. Uratandukanya amaguru gato kugira ngo wirinde ya accident navuze, wirinde ko amaguru yawe aza gukura ahantu runaka. Noneho rero kizemo igice cyanjye cy'umubyimba, ni usa nk'umuntu yoroshye ku buryo ahantu utembeye niba ari rimwe urazamuka, kabiri ugatuza ku buryo uryamye urubavu rundi. Iyo nteruye akaguru k'imoso, iyo ntuje sa nk'umuntu wiyoroheje. Icyo gihe niyoroheje mu mugongo wanjye haba hameze nk'ahafunze, bifashishije ijambo rivuga arc cyangwa se haberamye. Ubu ukuntu haberamye nibyo tuba dushaka kugira ngo ikindi gice cyose kibashe kumva ko kubasha gufata icyo hejuru, kandi binakorohere kugira ngo amaboko yawe nuyajyana utagenda ugaramye cyangwa se ukagenda wunamye. Bisaba ko aho kugira ngo kigere gutya, bigaragaza imiterere yawe, indeshyo yawe, ndetse nuko n'amaraso yatembera neza mu mitsi kugira ngo akirinda kuba waturika cyangwa se hakaba hazamo amaraso yakipfundika kubera ko gutembera kwawe byananiranye bitewe n'ukuntu wahafunze cyangwa habanye. Rero icyo gihe ikintu twifashisha iyo ugiye gukora hano, uroroshya kugira ngo igice cyawe cyo mu nda uracyoroshye cyane kugira ngo na hano umuntu ubworoshye, ukureba abone ko umubiri wawe wose woroshye. Turagenda 1 2 3 igice cyawe cy'umubyimba cyoroshya n'icy'amaboko kiroroha. Nukomeza igihimba cyawe birapfa, nukomeza igihimba no hejuru birapfa, mu ntugu zawe harapfa. Kandi ikindi nabwo nukomeza mu ntugu nabwo haraza kunaniza ibindi bice by'umubiri harimo n'ijosi. Aha rero ushyiramo ijosi ureba aho ugiye. 1 2 mbaye nk'icyo imbere gato, ishusho naba mfite n'iyi. Ugerageza gushyiramo urukoro rwawe ariko kugira ngo rwemere rujye imbere, ugasa nk'urusumbanisha gato, rugahinduka ubushara buto mo gato. Urakata ukamera gutya, ukagaruka. Haba harimo pozisiyo ebyiri cyangwa se positeri ebyiri, harimo ujya kuba ubushara, akaba harimo n'urukoro, akaza no gucika amaboko no muri pozisiyo eshatu twifashisha. 2 nizere ko twese twajyanye. Abari kumva utundi mo hano mubyihanganire, niko ariko bigitangira. Uraza kumva amavunane mu buri wose uzajya wumvamo akantu bitewe n'agace twizeho cyangwa twatinzeho. Cyane cyane amaguru ntabwo bigorana, ariko mu maboko urumva nyine ni exercise uri gushyira mu maboko utigeze umenyereza, ariko gahoro gahoro mu rugendo. Kubikunda kwawe, kubiha umwanya kwawe bizatuma ubimenya kandi ubimenye vuba. Ndabibutsa ko nyabona wowe wize, wowe se ufite umwana uri kwiga, wowe se ufite inshuti iri kubireba, munyarukire kuri Instagram yanjye ni Chakanzu Françoise Contant, munyereza akavideo kanyu, mumbaze ibibazo mushaka, niba na comment kuri video kuri YouTube channel yacu, ushaka kwandikamo muri comment, ukandikamo ibyifuzo byawe, ikibazo se cyangwa igitekerezo, byose biremewe. Ariko nk'akavideo kumva ntiwakohereza kuri comment, birasaba ko waza kuri Instagram